umwaka wa munani ko ndage nasimbuka ico gihe nakiriye ko bishoboka ko hari ibintu tutabyandikiwe kuzara kubona umwana bishoboka ko tutabyandikiwe ariko ndavuga ngo se niba tutarabyandikiwe ubuzima burangiriye ahangaha ntibishoboka ko umuntu yakandira ahandi kugira ngo anezerwe akabona ibyishimo irindi somo rya gatatu uyu mugore twarabanye mu rugendo nubwo nyine tugikomeje n'indi chapitre duha twiga ko turiga indi nshasha hariza umuntu amaze kubona nyuma yo kuzara twagaza dutongana gato akambwira ngo nukubera ngo ko atarabyara kabona nise urusire ko ntituzara tutazongera gutongana none ubu nyine chapitre tugezeho n'ubu twari twicara twatonganye hano rwose dufikiye umwana gira gutya buriya kutagira umwana ibyo zose bivuga ngo ni ikibazo twese turabizi ko ari ikibazo kandi kubanira umuntu udafite umwana niyo wowe ufite icumi ubaho mu buzima bw'igengesero kuko mu buzima bubana n'igisebe ntitubihishanye bukomeretse kandi umuntu aje akomeretswa n'ikimurusha imbaraga ariko agatonekwa n'icyarusha imbaraga muzabigenzure uzi ukomeretswa n'ibuye kuko rikurusha imbaraga cyangwa igiti waguyeho ariko igihe cyo gutoneka kandi utonekwa n'ibuye ugatonekwa n'ipantaro wambaye ugatonekwa n'isazi isazi ihabwa ukavuza induru ugatonekwa n'ishuka uryamyemo kandi ibyo ntibikomeye bivuze ngo ikintu cyose turi buvuge hano inyikirizo ni ugushima buri wese twaha ijambo ni ugushima ni nayo samari imana ishimwe cyane iyo umuntu ari mu kigeragezo yishyiriraho umupaka niko ntabyita wumva ko wewe mu kwizera kwawe ukumva kuko hari imyaka igeze birangiye ariko ndashimira imana yuko iba yaragenye igihe cyiza izanezezaho umuntu mu myaka ye yose uyu munsi uri mu mateka y'ubuzima bwacu ukomeye mu myaka 11 twari tumaranye dushakanye abo twacakiye rimwe bafite abana bagejeje imyaka 10 twebwe ko turiza umwaka umwe wagera ibyo ni mu bushake bw'Imana ko ari byo hari bitagenda mu busabare bwanje n'Imana ariko nza kubona ko atari ko bimeze ico gihe nduwe mwaya musengesho ubundi umuntu atarakura cyane atagira amatsiritiri spirituelle uzugira ngo ugusenze igisubizo kiraza ari tik tak imana ishimwe cyane narizi ngo nyuma y'iyo kuruwazade cyangwa se nyuma y'iyo retraite duhita tubona igisubizo ariko siko byagenze kumva imana yo umugambi wayo yari izi ko tuzamara imyaka 11 kumbe ya retreti cyangwa se mu masengesho imana yashatse n'urufunguzo rw'urugendo tugiye gutangira rw'iyo myaka kuvuga ngo identite rusange y'izina ry'imirimo izikunda gukoreshwa iyo habuze inkuru twakundaga kumwita metre kandi ba metre ni benshi ariko ubu dufite ukundi twamwita tukamutata tukanya n'abanyamategeko bandi ubuzima rero busa n'ububanye n'igisebe kinini habe no mu nsengero wabwiriza abantu basohoka atari uzuvuga uzi ko hari abataragira abana bati buriya wakomerekeje naka wakomoza ku muntu n'abana wavuga uti abana n'umugisha batari kuzumenye ko hari abatarabagira muza kuvuga mwatekereje twasaga n'abacuruza amagi twigengesera tugira gute kandi nyiri bwite nta kibazo dufiteho ariko ubwo buzima tukabura uko tubufata turashima imana kuri mwe tubohora n'ubundi zatubohora tavuka twibazaga ko ibyishimo bisa nkaho bihagarariye aho ngaho niko nabyita twanezerewe bihagije nawe karabivuga yuko ahari
kimwe mu mitima kubw'imirimo y'Iteka kose kuba tugejeje aya makiho nacyo twatanze nacyo twakoze Bagiriwe no witekima dufita mashime dufita mashime gumitima kugimiri muiteka koze dufita mashime gumitima kugimiri muiteka koze Yeah.
ushoboye twaha imana menshi cyane amaso yarabibonye ibyo wakoreye muri twe bakwicara nabo bakabakira bakomeje kuza turabakiriye namwe kandi ndatekereza ko buri muntu wese bamwiciye inyota ni birori no kwishima n'ibindi biraza kuza rwose ntimugire ikibazo hanyuma uyu mwanya mwiza tugezemo nuwo gukata umutsima twizihiza uyu mwaka umwe Princess Adiera yujuje hanyuma ndasaba ko ababyeyi be batwemerera bagatambuka n'abana bose bari hano baje kwifatanya nawe abari kumwe nabo babafashe babigize hano imbere badufashe kumuririmbira ndetse no kumukatira umutsima abana bose ndabasaba muze hano imbere abana muze Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Matilda Happy birthday to you Happy birthday abana turirimbe amashi menshi joyeux anniversaire joyeux anniversaire joyeux anniversaire Adela joyeux anniversaire birashimishije rwose ababibona mwakoma amashyi menshi cyane izizi isabukuru imbuto nyinshi Joyeux anniversaire
kinyarwanda mubiririmbe no mu kinyarwanda isabukuru nziza isabukuru nziza isabukuru nziza atela isabukuru nziza isabukuru nziza isabukuru nziza isabukuru nziza atela cyari muri gahunda ya anniversaire dukurikije cameraman yes abana bakuru noneho mwegere hariya namwe yes mwegere hariya ya hariya joyeux anniversaire joyeux anniversaire Adela, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, Adela, joyeux Princess tukwifurije isabukuru nziza umwaka utaha uzongere ufete bimeze neza nk'ibi abana rero murakoze cyane bagiye gufatira ya keke bayibakatire musubire mu ntebe zanyu barayibazanira ku plateau mukomeze mwishimire happy birthday ya Adiera sibyo nubundi uyu mwanya reka nsaba ababyeyi ba Adiera batarasubira mu cyicaro batubimburire gutambutsa ishimwe bafite kuri uyu munsi twese twaje gufatanya nabo ariko by'umwihariko nibo bafite ijambo nyamukuru reka batwemerere babasore baza ariko n'amashyi menshi munyemerere tubakire batambutsa ishimwe ryabo kuri uyu munsi karibu mwiriwe neza uyu munsi dufite ibyishimo byinshi tutabona uburyo tuvuga n'amagambo yacu ariko turasaba Imana ngo idushoboze kuvuga ibintu nk'uko biri
MC yakoze cyane kuri gahunda avuye kuyobora nonaha gusa hari agashapitre gato kaducitse twagakwiye gukora mbere y'ibiganiro cyangwa se y'ibirori ariko ni byiza ko tukibutse kuko ngombwa nabyo ngiye kwegereza abantu mu buryo bwabo nindangiza madame arafata umwanya nasoza nanjye mbone kuvuga ariko ndasaba kutaturambirwa kuko kujera seance nk'iyi ntabwo ari ibintu byashobora buri wese ariko biri kugenda neza rwose nyemera nakira abantu mu byiciro bitandukanye bateraniye hano abo nibagirwa nyine nzaba ndi umuntu ariko mbere y'ibindi byose ndabakiriye mwese abashoboye kuza reka mbasabe mwiha amashi menshi cyane ijambo rya kabiri ibi birori twagize amahirwe akomeye cyane by'ukuri twatewe iteka mugani w'abarundi hari ibyubahiro imana izitanga mu buryo bumwe cyangwa ubundi kandi nayo birayemera ko tugomba guha abanyacubahiro mu buryo bwabo baravuga mu gifaransa ngo tout honneur à tout seigneur muranyemera twakire turi kumwe n'umushumba cyangwa se monseigneur akaba na data wacu aremera mu byubahiro bye ahagurukiye duha imana amashi menshi kubwe murakoze cyane katubasabe mwicare nyakubahwa musenyeri turaza kubashimira mu ijambo turi bufate reka nsabe umuryango wanjye ugizwe n'ibyiciro bitatu umuryango mvukamo umuryango kwa bamuyomba kwa badata bukwe iyo niyo miryango yateraniye hano reka mwese aho muri umuryango wacu ababyeyi barumuna bacu bakuru bacu aho mwicaye reka mbasabe muhaguruke abandi duha imana amashi ku bwanyu munyemere twakongera imana amashi kabisa bibiliya iravuga mu bakorinto sinibuka igice haravuga ngo ahari uwiteka haba hari umwuka wanasifiwe kandi ngo hari umwuka wera haba hari umudendezo mureke twisanzure rwose twabigize diplomatike cyane ariko twisanzure kuko umwuka wera ari hano reka duhe imana amashi menshi cyane ikindi cyiciro nakira n'icy'abashumba bacu badushumbye ndabasaba mu byubahiro byabo bahaguruke n'abakristo dusengana nibahaguruke duhe imana amashi duhe imana amashi rwose nta mpamvu yo kutishima murakoze cyane mwike hasi reka nsabe abakolege banjye dukorana mu kazi ka buri munsi ndetse n'inshuti zitandukanye zaba izanjye zaba iza madamu baze guhaguruka duhe imana amashi ku bwabo nabonye madame koko nabonye metere wa gasore metere sofoni metere jose ivete n'abandi benshi bari hano reka mbasabe muhaguruke mike hasi z'umwihariko
turi kumwe n'inshuti zitandukanye nkuko nabivuze turi kumwe na professor Aje nawe ndumva twaha imana amashi kubwe na madame we ntabwo mushobora kumva ibintu ukuntu biremereye cyangwa se ari byiza ko ngewe iyo experience nayibonye kugira ngo umuntu uzamufatishe aze umwanya we hano hari abantu bigomwe cyane kandi nubwo mwese mwigomwe muzukuri niyo mpamvu tugomba kubyishimira tugashima imana tuyikomera amashyaka dukomera imana amashyi menshi ndumva dukumwe na sokuru hano reka musaba ahaguruke impamvu muhagurukije ntabwo atuye inaha atuye muri Canada ariko kumufatisha nabyo byari bigoye kuri njye rero n'iby'icubahiro n'ishema kuba waje kubana natwe nubwo ari inshingano zawe imana yo mu ijuru ibaho umugisha muranyemerera ntabwo ari ugucurika ibintu ariko niko umuntu akora ndiyegereza ababyeyi banjye bwite mama muzehe papa hano na mama munyemerere bahaguruke duhe imana amashyi ku bwabo ya murakoze cyane singiye kuzimba mu magambo uko tugiye kumanaginga umwanya nitwari kuba twabikoze mbere ariko muratwihanganira tugiye kuexprima amarangamutima yacu cyangwa se ishimwe ry'imana ndashaka ko madamu abanza agatangira nanjye ngakurikira izindi gahunda barazibamenyesha uko bimeze imana ibaho umugisha tubasabye gutuza no kutarambirwa natwe tubijeje kutarambira imana ibaho umugisha ngira ngo nubwo atari amateraniro ariko muranyemerera munyikirize Yesu ashimwe mbere na mbere ndashima imana kuko yo ariyo mugenga w'ibihe ibizi igihe n'iminsi y'umuntu ndashimira imana kuko iyi tariki yari iyizi yuko igomba kuduha wagera abinyuma ntabwo bari kumva ndi kubona bazamura amaboko mugerageze kwiyegereza mikorofone kugira ngo abinyuma bumve ndashimira imana kuko yari izi kuri iyi tariki yuko tuzaba dufite adiyela mu myaka myinshi twatekerezaga yuko byarangiye tutazabona abana ariko ndashimira imana kuko yo yari izi ko uyu munsi iyi tariki tugomba kwizihiza isabukuru ya adiyela imana ishimwe iyo umuntu ari mu kigeragezo yishyiriraho umupaka niko nabyita wumva ko wewe mu kwizera kwawe ukumva kuko hari imyaka igeze birangiye ariko ndashimira imana yuko iba yaragenye igihe cyiza izanezezaho umuntu mu myaka ye yose uyu munsi uri mu mateka y'ubuzima bwacu ukomeye mu myaka 11 twari tumaranye dushakanye abo twacakiye rimwe bafite abana bagejeje imyaka 10 twebwe ko turi umwaka umwe wagera ibyo ni mu bushake bw'imana iyo tujya kuba tutaramenye imana twari kuba tubyita ukundi ariko kubera ko tuzi imana tudafite isoni zo guhamya yuko imana yacu igira neza ahari iyo tujya kuba tutazi iyo mana
twari kugira isoni yuko abandi abo bafite abo bana b'imyaka 10 twashakiye rimwe ariko Imana yacu kuko ari nziza tuyizi kandi twayizeye ikaduhagera ndayishimira ibyumve ntabwo mvuga amagambo menshi kandi mumbabarire ntabwo ndi bushimira umuntu ku giti cye buri muntu kuko ngira ngo umuntu avuze urugendo rw'imyaka 11 nigitabo ntibyovamo zaba byinshi nitwa ntimwanataha ese uko amagambo avuze cyangwa tubuze uko tubivuga ariko mu byakire gutyo turashima Imana kuko yagerageje ejo umwaka umunsi avuka twibazaga ko ibyishimo bisa nkaho bihagarariye aho ngaho niko nabyita twanezerewe bihagije nawe karabivuga yuko ahari twumvaga kuko koko wanezerewe umutima unezerewe bihagije ariko uko umunsi ugenda uko bigenda bwira yambwira papa wiwe ngo we ntabwo ajya yishima nk'uko meze kuko njye nirigwana nawe genda mbona utuntu twinshi agenda akora tugenda duhinduka ku mwana ababyeyi barabizi utwo ngutwo tujya tundemera ibindi byishimo umunsi ku munsi niyo mpamvu uyu munsi noneho ibyo mvuga byananiye nyine mwihanga nabuze uko mbivuga kuko umutima wanjye uranezerewe Imana ishimwe ndashimira Imana yaduhaye Adela ikaduha no kumurera uyu mwaka urashize hari umuntu wavuze w'umupasiteri na nyankunda gukurikirana yaravuze ngo ngwiyo ubonye Imana igutije ikaguha kurera umwana mbese ubugiriwe amahirwe yo kugira ngo ubashe kuyirerera si uko inaniwe ariko ni wowe bigiriye icyizere ndashimira Imana rero ko yatugiriye icyizere ikabona yuko tugomba kuba ababyeyi bahagera muri iki gihe muri uyu mwaka kuri iyi tariki ikabona yuko tugomba kubona hagera Imana ishimwe ndashimira abantu nabuze amagambo menshi mbere na mbere ndashimira ababyeyi banjye twabanye muri uru rugendo kuva ku itariki ya mbere ku itariki twakoze ubukwe kugeza umunsi menya ko nkwite mu by'ukuri ntabwo bigeze baturambirwa ntabwo bigeze batwinuba ntabwo bigeze babitekereza ukundi ndabashimiye Imana ibaho umugisha ndashimira umuryango nshatsemo nabona ababyeyi banjye ntabwo nta munsi n'umwe bigeze bandambirwa mu byumve neza hari abashatse nyuma yanjye bahuye n'icyo kibazo mu myaka 2 baratandukana mu myaka 3 baratandukana bitewe n'imiryango rero twebwe ndashimira Imana kuko batubaye hafi umuryango tuba hafi mu buryo bwose kugeza Imana dusubije Imana ibaho umugisha ndashimira inshuti ziri hano zatuganirizaga umunsi ku munsi zatugemagamo icyizere ntabwo mvuga amazina ariko muranyemerera ndavuga abantu nka batatu nakoraga muri banki hari umumama w'inshuti yanjye yari umuyobozi wanjye afite abana bakuru ariko buri uko twabaga tugeze ku masaha yo kujya kurya saa sita ntabwo yansigaga mumva ngize ubwoba njyewe nkavuga se uyu mudamu nika nshaka akambwira ngo njya mbona ujye wigunga kubera iki amenya ikibazo cyanjye turagendana yimuka mu gihugu ariko kugera umunsi ku itariki nabyaye ari mu bantu ba mbere bangezeho baza kumpemba koko Imana iguha umugisha ndashimira Maitre Valerie na madamu ni abantu batubaye hafi kugera ku munsi kuri uyu munsi nibuka hari umunsi twari turwaye mu rugo banyemerere mbivuge uwo munsi turwaye twese turi mu bitaro Maitre Valerie araza twicara iruhande ngira ngo twagejeje nka saa sita z'ijoro
akiri kumwe natwe tukamubwira ngo natakanga metre imana iguhe umugisha imana izahore bikwibukira ndashimira professeur anyemerere mushimire ari mu bantu badufashije suko ari bo batubwiye inama zirenze z'abandi ariko yayikoreye ikibazo cyacu aratwicaza akatubwira ati turi kumwe namwe imana ibaho umugisha na mama majuru majuru yagiye anyoherereza abana akanyoherereza abana bakubagana babazungu akambwira ngo abangabo uzababyara ndagira mwabonye umukobwa wacu kuntu ameze niwe watumye nyine biriya kakavuyo zagirengera ndashimira abandi bantu mwese mwatubaye hafi ndashimira abashumba bacu badusengeraga umunsi ku munsi batugiraga inama nukuri imana sinzi ukuntu ndi kubivuga niba muri kubyumva imana yo mu ijuru ibahe umugisha kubera ko iyo umuntu afite igisebe ayagira ngo n'abandi barumva uburibwe bwacyo ntibari kumva uburibwe bwacyo nk'uko bari kucyumva ariko iyo ugikize nibwo abantu ubona ko mwari kumwe mu by'ukuri imana ibahe umugisha soza munyemerere shimire mama hariya mama haguruka impamvu muhagurukije munyemerere mvuge iki kintu abagore batari babona abana cyangwa abantu bashatse batarabona abana bakunda gushwana na ba nyirabukwe akaba abo ba nyirabukwe batahanze munyumve neza akaba n'abananirana ba nyirabukwe atari uko hari ikindi bagatana hanze ubwo atarabona abana mama imana iguhe umugisha ntiwanyirukanye ntiwigeze umbwira nabi uncyurira kuko ntarabona abana imana iguhe umugisha ndashimira papa na mama n'ababyeyi banjye ariko ni inshuti zanjye cyane imana ibahe umugisha mwese ngize ngo mvuge umuntu ku giti cye byananira byangora ni ukuri mubyumve ko mbashimiye abaje kuri uyu munsi kwifatanya natwe ku birori byo kugira ngo dukorere isabukuru ya mbere umwana wacu imana ibahe umugisha murakoze arakoze cyane reka twongere imana amashi menshi nanone muranyemerera hari abaje nyuma mama bishop reka tusabe ahaguruke duhe imana amashi kubwe n'abo bazanye namwe turabakiriye mwagize neza muranyemerera nsomire ijambo ritoya nindangiza mbone gukurikizaho ijambo ryanjye ry'uyu munsi turasoma zaburi ya 90 umurongo wa 15 biravuga ngo utwishimishe ibyishimo bingana n'iminsi watubabarijemo imana ishimwe cyane utwishimishe iminsi ibyishimo bingana n'iminsi watubabarijemo amen uyu munsi iyo umuntu afite ikintu ashaka kuvuga kijyanye n'amakuru y'urugendo tuvuyemo rw'imyaka 11 biragoye keretse wenda hari umuntu afashe umunsi wose urugendo rw'imyaka 11 ni rurerure nagize amahirwe cyane yo kudatinda ku bibazo abantu bahurira mu rugendo nk'uru rw'umusaraba ngira amahirwe yo kubona imana muri ubwo butayu ibi mvuga ntabwo ari amagambo kuko iyo aza kuba ari amagambo cyangwa se iyo tutaza kubona imana muri urwo rugendo
ndahamya ko tutari kugira uruvugiro ngo dutumize abantu bangana gutya niko bimeze iyo imana itaza kudufasha ngo tuyibone mu rugendo ntabwo twari kugira umutima wo kubahamagara ko mu rugendo haba ibintu byinshi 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 bitandukanye wende imana nimfasha ndaza kubabwira amasomo twakuyemo ari nayo summarizinga ibijyanye nari by'abantu bahura nabyo mu rugendo imana ishimwe cyane muri ibyo byose turashimira imana nimunyemere twongere tuyiha amashi hari umuntu twatuganira ejo bundi nako si umuntu nimuyomba hariya mugumana sinzi ukuntu twatuganira yarambwira ngo tuvuga tudebata ku ijambo gushima arambwira ngo iyo umuntu ngo ashaka kuvuga cyane yanezerewe ngo azabaho ndashima ngo niyo umuntu ashaka kuvuga nanone gake ngo azavuga ngo ndashima bivuze ngo ikintu cyose turi buvuge hano inyikirizo ni ugushima buri wese twaha ijambo ni ugushima ni nayo samari imana ishimwe cyane twakoze ubukwe mu mwaka wa 2012 mu kwezi kwa gatandatu cyo gihe ndavuga amakuru gakeya kuse navuga yose ngo nyarangize 2012 tubona umwana muri 2023 imana ishimwe cyane uyu wacu yarambiwe kumeza ne ndabyibuka hari ukuntu nyina abantu babana muza mukubitana imitwe se byagenze gute bimeze bite ariko icyo gihe muzukuru njewe nta nari ntarabigira ishu cyangwa se ikibazo nyuma yayo mezi njewe mu mezi 9 nibwo nashoboye gutekereza ku mwaka urashize icyo gihe ntabwo nakoreraga ntaha mu rugo nakoreraga ahantu kure iyo za Karongi ku itariki 16 z'ukwezi kwa gatatu nja gusenga kuri umwiherero w'iminsi 3-4 campusaga kujya gusenga nta kindi ntabwo natekereje ngo kubera iki naravuze nti birashoboka ko ahari intimasi yanjye n'Imana bitakimeze neza narangajwe n'ubukwe permettez ibyo ndabivuga ko niyo motivation yanjye yanjye gusenga ntekereza ko ahari ariyo mpamvu dutinze iyo ubu igihe yari afite ikibazo cyangwa se ibibazo hari abagabo bagiye bamushinyagurira batandukanye barimo abitwa Wairi Zafari na Wairi Faze noneho ngo amare bakazamubwira ngo birashoboka ko impamvu uhura n'ibi bibazo ni ukubera utakizera Imana ni ukubera utagisenga ni ukubera utagikiranuka baramubwira mu gice cya 2022 baramubwira ngo niba ushaka amahoro ngo wiyuzuze nayo ngo nibwo ibyiza bizakugarukira ngo nugarukire ishobora byose ngo ugasiga gukiranirwa kure n'umuryango wawe ngo uzakomera imana ishimwe iryo jambo nari narifashe agace simenye impamvu babwiye yavuzwe gutyo nanjye nsa n'uwitekereje gutyo birashoboka ko ari byo hari bitagenda mu busabane bwanjye n'imana ariko nza kubona ko atari ko bimeze icyo gihe mvuyemo ayo masengesho ubundi umuntu atarakura cyane atagira amatsiritiri spirituelle uzugira ngo ugusenze igisubizo kiraza ari tik tak imana ishimwe cyane narizi ngo nyuma y'iyo kuruwazade cyangwa se nyuma y'iyo retrete duhita tubona igisubizo ariko siko byagenze kumva imana yo umugambi wayo yari izi ko tuzamara imyaka 11 kumbe ya retrete cyangwa se mu masengesho
Imana yashatse urufunguzo rw'urugendo tugiye gutangira rw'iyo myaka. Imana ishimwe cyane. Ibyo mbikuramo isomo nkunda kubivuga cyane rivuga ngo gusenga kwacu kuniha kwacu sizo byihutisha ubwambi bw'Imana. Ahubwo biza ari inkomezi kugira ngo tugere ku bwambi w'Imana. Imana ishimwe cyane. Unagiye masomo tayari wenda ndagenda zaza mvuga isomo mvuge na situation runaka ni mara zoze. Muri 2020 wari umwaka wa munani ko ndagenda simbuka icyo gihe nakiriye ko bishoboka ko hari ibintu tutabyandikiwe kuzara kubona umwana bishoboka ko tutabyandikiwe ariko ndavuga ngo se niba tutarabyandikiwe ubuzima burangiriye ahangaha tibishoboka ko umuntu yakandira ahandi kugira ngo anezerwe akabona ibyishimo ngo yo resheshe maze kuyikora. Okay. Nyuma y'igihe gito lockdown yarabaye dukora amasengesho y'iminsi 20 cya gihe ya confinement ya mbere cyo gihe ndagenda mbwira Imana ndabona Imana rero birashoboka urabizi ko njewe niko navuze kabisa ndayibwira urabizi ko kubaho nta mwana nabishobora ubwo nibyo niyo dyase nakoranga n'Imana icyo gihe mshurirwa ijambo ryo muri Yohana ibice 11 murongo wa 42 isengesho Yesu yasenze avuga ngo ari kuzura araza avuga ngo ubwanjye nzi yuko unyumva iteka ariko ibi bikore kugira ngo abangose bamenye kuko ari wowe watumye. Amen. Ntabwo ari ukubaryosha no kubemeza siyo intanso yanjye ko turaramya Imana nzi ukuri maze guhishurirwa iryo jambo nonsi urabizi rwose njyewe narabi none rero bikore kugira ngo hagaragare diferanse yo kubizera kamene kugira ngo abangose imiryango yose bamenye kuko ndi uko ubwambi wawe. Imana ishimwe cyane. Impamvu y'iryo jambo mu rugendo rw'imyaka 5 abantu bazayibaza byinshi bitandukanye birimo kwibaza no selema kwibaza ngo se mwashakanye umugambi w'Imana no kwibaza gusa kuvuga se ndiho kuba umugambi w'Imana izo nibaza umuntu agenda yibaza ariko muri byose Imana ntabwo izikiranirwa mu zikora. Bwana sifiwe. Ntabwo ruriya rugendo rw'imyaka 11 ntabwo Imana yari yaribesheho kugira ngo yemere kubutunyuzamo yarutunyujijemo kugira ngo igire ni ikigeragezo cyayo nyine niba ariko navuga kugira ngo ituremo karaktere yayo yo kuyibonera mu kigeragezo no selema mu mazu meza mu mafaranga mu bana no mu bindi twita byiza. Ndashima Imana kuko iyo karakita yituremyemo kugera aho twumvise ko kunyurwa nayo biduhagije wa mugani wa Pawulo. Bwana sifiwe. Tumaze kwiga icyo kintu twiringa Imana ya mana ivuga itari iby'ubuzima ivuga ngo n'ibyiringiro byacu ari iby'ubuzima turabo kubabarirwa nk'abandi bose. Ntabwo twabonye Imana itanga abana gusa, ntabwo twabonye Imana itanga amafaranga, ntabwo twabonye Imana itanga ubugingo. Bwana sifiwe. Ndashima Imana kuko aho ngaho yatugejeje. Ijambo ryakurikiyeho muzo twagiye duhura nabyo bitandukanye situation runaka zirirwa nsita hano. Ndashima Imana kuko yagaze uduha icyemezo cyiza cyane muri iyo situation. Ku buryo umuntu afeirinze mu cyemezo nyine bishaho umuntu bamubyemeza afata byiza cyangwa bibi Imana itaduha umugisha mu madesizio no mu myanzuro twafataga ntabwo
ntabwo tuba tu no selima kubahuza gutya no kubana kwacu ntabwo byari kuba bigishobotse ariko turashima Imana Imana ishimwe cyane wenda reka ndeke kurondogora somo rya mbere narivuze nirijyanye no gusenga kwacu kuntu ya kwacu ntabwo ari byo byihutisha umugambi w'Imana ahubwo ni inkomezi idukomeza mu rugendo Imana ishimwe somo rya kabiri kwizera kwacu kwayowe n'umuco w'Imana kugira ngo tudatakaze icyerekezo ibyo bikatugeza ku muzuro w'isezerano wo kubona umwana Imana ishimwe cyane ntabwo business y'Imana kwa rukuduha umwana kuko hari byo yashakaga umwana n'uwanjye na madame hano ariko ku mana twese n'uyu mwana idufite umugambi kimwe Imana ishimwe cyane muri izo zose twagiye tunyuramo ntarondogoye ngo mvuge twasobanukiwe ko umugambi w'Imana cyangwa se intansi y'Imana kutari ukutubabaza cyangwa se kuducisha bugufi kwari ukutwereka ubundi Imana bwayo urukundo rwayo n'ineza byayo Imana ishimwe cyane irindi somo rya gatatu uyu mugore twarabanye mu rugendo nubwo nyine tugikomeje n'indi chapitre doit twiga ko turiga indi shasha harizo umuntu amaze kubona nyuma yo kuzara twagaza tutongana gato akambwira ngo nukubera ngo kwatarabyara kabona nise urusire ko ntuzara tutazongera gutongana none nyine chapitre tugezeho n'ubu twari twicara twatonganye hano hano rwose dufiki umwana gira gutya ya mbabarire ya urugo ingo zubatswe n'amabanga cyangwa se amakonfidanse nyuma y'uyu mwaka mwubona ibintu maze gupfa mwutangara zo nibimwemeza ko sho tutapfaga yari umwana kwari ukutagira umwana twapfaga ibindi bisanzwe nubwo twananirwaga byazaga bitoneka igisebe ariko muze ukuri turashima Imana twaregeranye ubona byo kuba duhagaze hano twembi tuvuga gutya tubohotse gutya imbere yanyu twabikuye isomo rivuga ngo kubana neza kw'abashakanye n'imbaraga zibageza ku butsinzi amen Imana izihuza abantu bafite karakteri zitandukanye umuntu ukunda kutabohoka cyane kimwe nanje niko nyine Imana yabishatse nje ndi umuntu uzuvugiraho ibintu byinshi bitandukanye ariko nako ni kwagukiranuka kw'Imana ndamushimira cyane kuba twarambukanye Imana ishimwe ikindi kintu hari indirimbo bashizemo kare wenda nuko nyivuze mbere y'igihe ariko izabageraho hari indirimbo twanditse nziza cyane nubwo sinyi publié irimo ibyo byose byayo masomo biri no mu ntego zo kubatumira hano nuko kubatumira hano si ukwivante cyangwa se kugaragazwa izindi mbaraga nuko tuzi ko ishimwe Imana yaturemeye ntabwo ari ryacu gusa ni iryanyu mwese muri hano Imana ibaho umugisha munyemerere ngarukira ahangaha kuko sinabivamo ariko reka nshimira abantu nanjye sinabura gushimira abantu bari muri za nyenyeri navuze Imana yakoresha cyangwa se wamuca Imana yagikoresha hari abari hano n'abatari hano ariko ndagerageza kuvuga bashoboka ndashimira Imana ku bwanyu mwese kuba mwaje kwanza Imana ibaho umugisha ndashimira Imana yakoresheje abantu batandukanye bari mwabuzeyi wacu twabivuze nako yabivuze madame Imana yagikoresha ko ari igihe wabuzeyi nawe bakubera umutwaro mu gihe umucanga ubundi ariko muzeye hano n'amabukwe hano n'abandi mwese bari hano Imana arabafashije baturinze badukinga icyo cyari kutwinjirana kitwereka ko baturinze frustration y'iki kigeragezo
babana natwe muze nubwo turabana abanya ariko turavuze n'Imana ibaho umugisha turabashimira imbere y'Imana n'imbere y'aba bantu mwese Maître Valérie we tutwo bivamo kumushimira hari umwana umwe wasabye chef we ishatsi ngo amare kuyimusaba tiya mushimira avuga ngo nakishutanipa aho ngo rwose ndagwisimiza ndushimira avuga ati sinakishutanipa ndabizi ko imana yashatse ko tubishuti nejo neja zakora Maître Imani gumwisha ndashimira yabivuze professeur yari yaduhamagaye turicara ariko yaje gihe muri saison numva itari favorable kuri twe cyo gihe ntago zari meze neza myaka 5 6 namwitabye nshaka gusa kumwuba ariko kuha nyine kugira ngo mwitabe ariko ntacizere zari byaratuvuyemo turamwumva atubwira ibyo atubwira turikiriza ariko turashimira Imana kuko nyine turi kumwe abonyuriye mukobwa kubaganya afite n'ibindi cyane kuba twicaye kuri resulta nkiriya turi kumwe Imana yo mu ijuru iguha umugisha abapasiteri bacu harimo Bishop Douglas zambabaje kuba taje hano ariko ahari atwumve ko imitima yacu muri konesa yabanye natwe mu rugendo umunsi kuwundi muri details zose z'ubuzima bwabo bw'akazi bwaba ubungubu yakoze inshingano ze Imana imuha umugisha hari umunsi sinzi hari abantu bazabereka wenda ntibabigaragaze niba Imana imuhishurika nkabwira muri mu rugo turahari karusomera ijambo wenda ari ijambo rimwe ntazibagirwa ryo muri Mariko bice 7:35 aho Yesu yakijije ikiragi kididimanga arakibwira ngo ifata zibuka umugoroba twagiranye nawe ico gihe twagize kwizera kutwumvisha ko Imana ifite imbaraga zo kuzura ibyapfuye no kurema ibitariho bikabaho mbese asanu aradusunika iziringiro biraza niba ari kudukurikirana turavuze ngo Imana yo mu ijuru imuhe umugisha n'umuryango we Imana ishimwe hari abapasiteri batandukanye barimo Bishop Masengo nawe twagiye dusengana amaseyanse nkangahe Imana iramukoresha iwe yararusha tubwira n'inzira Imana izanyuramo kuduha umwana uraza kumutubwirira Imana mu ijuru imuha umugisha kuba nawe yaratubereye urumuri rutumurikira mu rugendo Imana imuha umugisha Apotre Masasu umupasiteri wacu wa mbere twagiranye amaseyanse menshi yo gusengana naragiye rwose ndabwira nti dufite iki kibazo aradusengera ikibazo nawe akigirice tukaza tuzinduka ibitondo tugasengana rero muzukuri Imana imuha umugisha rero tubize ngo tuvuge buri wese ntitwabivamo Imana yarakoze gukoresha abantu batandukanye muzukuri mwese muri hano ndabizi ko n'abataravugaga mwagiraga umutwaro wacu hari abadamu b'inshuti za madamu umwe yaraje akora isengesho mu rugo aravuga ngo tuntu nagiye nibuka tuntera ama emotion asenga Imana wa mana ngo sinkongere kuzafunga inda yanje mutuzongere kumpa umwana imakire ngo ataramubona ndamubwira nti humura numvise ayo maranga mutima numvise kabisa binkoza ahantu ndabane humura Imana irabishoboye ishoboye kuguha umwana natishoboye kumuduha abikora kabiri ndashimana kuko nubwo atari hano umudamu ariko Imana yumvise gusenga nyine tukaba twarahinduriwe izina Imana ishimwe cyane ijambo ryongeyeho Monseigneur Gapangwa mubona hano n'umuntu ugira guca bugufi rwose abantu badatekereza bwose ufite umwuka w'Imana wo guca bugufi
bi impacting twebwe twavutse yaragiye kera ari muri umunanje umwe wansekeje arambira ndi kwibuka ye data yitabye imana ampapola arambira ngo wihangane ga ngo niwe wabonye so ngo wihangane niwe ubabaye ngo twitwagaza tumwumva nka bagandi na Whitelane na Jean Jacques Rousseau abantu babayeho uyu musaza mubona hano twaga ni nkuko twagaza tumwumva abandi ba écrivé muzi iyo mbona twicaranye gutya tukamwisanzuraho tukamwitsiritaho tuka musaba audience akayiguhaka mugasangira so twumva ari bitangaza Monseigneur turagushimiye kuba wararamze rwose ni mugambi w'Imana kandi no kugira ngo komeze ubone ibyiza nk'ibi kuza hano kwe byonyine bifite ico bivuze no seulement kuri famille no kuri communauté turashimira Imana kubwe Imana ishimwe cyane rero ndavuze ngo mwese muri hano abo navuze nabo ntavuze Imana yo mwijuru ibaho mugisha kandi yibuke imirimo yanyu yibuka amaturo yanyu yibuka ibitekerezo ugize mwatugizeho ibabere igisubizo Imana ibaho mugisha hari abakolege twabanye hariya harabaje n'abandi bataje ariko ndabashimira twarabanye kabisa baradukipinga tugira amagambo meza haba mu kazi n'ahandi hatandukanye Imana yo mu ijuru aho umugisha twovuga amagambo ngo tuyararangize ariko twikirije muri yanyikiriza ivuga ngo Imana ishimwe reka duhe Imana amashi kubw'iyo mirimo yose yakoze rindi jambo rya nyuma mbwiye nawe mpawe manda y'iri jambo ni ibintu ubusabe ntiyagira ugenda mbere rwose amafunguro ateguwe ni ku bwanyu kandi dore rwose Monseigneur uri hano mwakagira Imana we ntimugende mutumvise impanuro ze izo ndabibasaza Imana ibaho umugisha murakoze mwanyemerera tukongera tugahuza ibiganza tukabashimira aba babyeyi ndumva byinshi babivuze ariko nanone bakomeje gushimira abantu benshi ndagira ngo uyu mwanya bakiri kudutegurira hari inyuma nkuko bivuze rwose ntiyagira umuntu ugenda